narabikurikiye rwose nabonaga ari byo mu ijuru twese ntabwo twari tuzi amakosa arimo kuba yisararaga umusaza rwose abye mu kinyemera urumva ari mu bicu rwose mbona basobekeranya rwose bari kumwe n'umutware mukuru kazoza rushango ku itariki 9 abakono bakoranye bakoranaho Miss Muheto yarabihakanye Miss Muheto yarabihakanye aravuga ati giye kuva nabera sindanwa kuri Nobilis ati iyo nzoga ntashwe ati sindanwa rwose ariko nabonye makere ati gusinda siwane bene ziriya nk'iziriya Yes reka nsuze kandi mpifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ibintu bimeze neza kuko bitameze neza ndamukomeza ndamubwira yuko mu buzima bibaho uyu munsi bimeze neza ejo bigahinduka uyu munsi biba ari bibi ejo bikagenda neza nta mpamvu yuko wiheba nta mpamvu yuko ucika intege nta mpamvu yuko wumva yuko birangiye biracyashoboka mu gihe uhumeka mu gihe akumira urasha kukamira bigakunda mu gihe umwe amazi akamanuka biracyashoboka Namamba yuko cyeke intege lucky murekezi cyane nisaha nziza cyane impeta ya queen irahenze mikoronca mikoronizo ryamo ubutu nizo natumije mikoronizo natumije burayi zizavuye muri Sweden mu bunya Sweden ezaguze se ezaguze izingizi ni yego ubwo nibyo mwari muri aha ariko ntaho Shaki mara kugenda banisete n'abantuza n'aba banisete n'abantu na ntuza ryo n'abantu ntazi ikintu nabavugaho kandi aba muhungu wo mwijuru barya mwitande umwe dafite cyabwira abanyarwanda shema baragenda batugira ifundigira ibivuzo neza rwose baragenda bigabiza umujyi wa Kigali barawushima utabara babambura pendence rubengesa nuko turagarutse mu kiganiro makuru ahangaha twambaye Uzi umuntu tugiye gushimira mbere y'abandi bose ngaho mufore Chita magic Kiganiro kiri gufilimwa na Chita sinzi ko umuntu n'ubwa mbere mu buzima umuntu usa na Chita afilimi yari yambaye aka kamikoro nk'agashaka nk'akabura ntangira mvuga se mikoro twetwaye ubuze nuko reka dushimire cyane abantu twihute ngiye gukomera ko ndakomeye kandi nubona abantu nakomeye nyine dushimire Mpore Fashion Design wambitse Lucky Murekezi imyenda y'ikinshasa mitemba kubita nimero ya 078 0788 2363 333 nimero ya Mpore ni 078 2363 333 ubundi akakwambika neza impamvu rako yambaye gutya buriya nayo muraza kuyimenya mu kanya kwamamaza urumva Mpore Fashion Designer agira gutya agategura imyambaro ubu muri iyi minsi noneho aharaye kwambika amakorali byandi byo mvuga ngo muri Rehoboti urumva ngo muri korali ngo ntuza ngo guhoziyana mwese arabambika mwese n'abagore n'abana abariyemo abagore n'abana mwese akabambika ubu ngo bagira isoko yagiye kwambika ubukwe igita imuhanga ibaze yagiye muhanga rwose mbe ni muri ruhango ni muri ruhango bagira isoko n'imbuye yakemera akajyayo hanyuma iburayi kandi bohereza kuri kwa kundi kuriye barohereza imyambaro rwose kakugira upfa kohereza ibipimo barakudodera afite amatise meza ngo wanje baramwambitse ejo bundi mu gufata irembo bane n'abashimi bakudodeye kabutura nziza akabutura bakudodeye niyo mwijuru hanyuma nange bagira gutya abantu bita iyi roturusu yayine n'inamba y'ubushize barayibonye ya hariya muri Congo Brazzaville yego warayibonye na namba y'ubushize iri yimeze nk'iyo perezida Denis Sassou Nguesso yaje yambaye costume oya ziraze yaje yambaye costume nziza y'umukara na ifunze ukuntu n'andi bavuga ngo buto zingahe na karuvati na karuvati ya maroni noneho iriya bayita croise niyo yaje yambaye hanyuma bene ziriya buriya mpora arazidoda arazidoda hano nyakubahwa perezida wa repubulika Sassou Nguesso hano hari harimo n'akantu ka maroni kamaro na karuvati ya maroni yari yambaye neza cyane ejo ku isaha y'isaa sita n'iminota 20 mu ndege nziza cyane y'ubururu n'umweru idafiteho izina na rimwe ryanditseho tubona rwose arahashyitse akihashyika na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari kumwe agaragiwe na nyakubahwa minisitiri w'intebe Dr Edouard Ngirente na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Vincent Biruta nawe yari ahari na Claire yari ahari kandebe n'undi muntu wari uhari kugira ngo ntaza kubabeshya ambasaderi wa Congo Brazzaville kandi buramubona nawe duwaye w'abadiplomate mu Rwanda
Nibyo? Eh. Hari ano mwijuru ndamuze. Niwe duwe. Yo hageze usakoza. The Lord Mayor one and only Theoneste Mutsindashyaka. Ubungu ni ambassador wacu hari muri Brazzaville. Tuyutse ko Brazzaville baduhaye ubutaka bunini cyane ndetse tukaba tunafitanye n'andi madiru menshi cyane akomeye. Hanyuma rero kandi na General Mubaraka yarahari. Nk'umugaba w'ingabo. Nawe yarahari. Uyu mugaba mukuru w'ingabo. Hanyuma n'umuyobozi mukuru wa police ejo bundi nawe wahawe ipeti. Azamugaba. Harya rya peti bagita gute kita? Cita ntabyaze. Njye umubaza ibyabaye umunsi. Afande Felix namuhoranye ari kumwe n'umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza n'umutekano Colonel Jean Paul Nyirubutama bari bahari Nyirubutama ko bavuga Nyirubutama nawe yari ahari ngwesoro yaherukaga mu Rwanda mu mwaka wa 2019 mbere ya covid urumva ubwo aritabira umuhango wo kwibuka ku nshuro 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Iyi ni inkuru yo kudukesha igihe akigera mu Rwanda yabonye ko yahise yerekeza ku rwibutso cyane ushinguyemo abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ku Gisozi. Eh, ku Gisozi. Hanyuma rero waranamubonye basharinganya nyakubahwa Perezida wa Repubulika drink bakora cheers barasangira mbibutse yuko ari uruzinduko rw'iminsi ibiri itatu ni iminsi itatu nibyo ariko mu weekend nayo bayibariramo ne bari umunsi ngo bari ku wa gatanu urashaka kuba iminsi y'akazi oya buriya nayo urayibara aba Perezida buriya rega tugira akazi kenshi kandi yawe uri perezida w'iyo cooperative abakono urumva akoja kunera kandi sabe kamwihorere ugeze ubone he niburana na muco ku munsi wa kabiri uruzinduko rwe rero biteganyijwe ko azasura izina abakono rirade uretse ko kugira narabikurikiye ariko ku itariki 9 Nyakanga rero narabikurikiye rwose nabonaga ari ibyo mu ijuru twese ntabwo twari tuzi amakosa arimo kuba yisararaga umusaza rwose abye mu kinyemera urumva ari mu bicu rwose mbona basobekeranya rwose bari kumwe n'umutware mukuru kazoza rushango baretse nkirangiriza inkuru y'aba perezida inzu y'abakono tukaza kuza kuyijyamo nyuma harya n'inzu ubwoko ubwoko bw'abakono hanyuma nyuma yaho rero yakiriwe n'umukuru w'igihugu kandi na mugenzi we wa Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso mu musangiro aboneraho gushima mugenzi we wamutumiye avuga ko mu myaka myinshi ishize hubatswe umusingi ukomeye cyane mu bantu b'ibihugu byombi ntabwo ari kenshi cyane nkunda kubona nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ajya kuri stade amine ajya ku kibuga cy'indege kwakira bagenzi be nkunda kenshi kubona bahuriye nko mu rugwiro so kumubona yagiye hariya ku kibuga ntekereza ko ari agaciro gakomeye cyane ikindi agaruka abandi baba basuzugwe ahubwo nuko ukwereka umubano ibihugu byombi bifitanye ahantu ugeze yego ikindi nabonye ahantu henshi hano muri iki gihugu by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali hatamirije amabendera y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Congo Brazzaville ikindi ubona gishimishije cyane ni iriya nzu yacu yitwa Kigali Convention Center ejo yakaga amabara agize ibendera rya Congo Brazzaville mbibutse yuko ibendera rya Congo Brazzaville ryenda gusa n'iryacu rya kera rya kera rya mbere 2003 yego so ahantu hose mu mujyi wa Kigali umutekano urabona yuko uri ku rwego ruhambaye cyane nk'ibisanzwe hanyuma tunabibutse yuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso yimye ingoma yatowe n'abaturage mu mwaka w'1997 hanyuma akaba afite imyaka 79 cyari umujene ntabwo ari nk'abakita b'abajene Marie bahano hakurya nuko hanyuma rero nari nababwiye yuko ku munsi wa kabiri ntekereza ko azarusozezo ejo hanyuma urabizi ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda nawe yagiyeyo yigeze kujyayo bombi kandi basuye leta ya Oyo ari naho Perezida Sassou akomoka Perezida Kagame yatambagijwe bimwe mu bice bitandukanye biherereye muri iyo leta biri mu ruganda rutunganya amata ibagiro rya Kijyambere n'urwuri rw'inka muri Congo Brazzaville habarizwa abanyarwanda batuye bahakorera ibikorwa bitandukanye barenga 300 urabizi ko mu mujyi wa Brazzaville hari aho bita Petit Kigali
nkuko mva Mateusi abantu batuye muri Petit Kigali bakorerayo by'umwihariko business zo gukora imigati gucuruza imigati n'izindi business zikomeye cyane turabashuje cyane abanyarwanda bari muri Congo Brazzaville tumenyane by'umwihariko mukomeze mu cukura ifaranga murizana Kigali cyane twubakwe twifuza ikindi ngirango niba ntibeshya amafaranga bo bakoreye bemerewe kuyazana mu Rwanda ngirango n'ubu hari umubare bemerewe kuzana mu Rwanda utari mukeya ariko nta gihugu na kimwe aho gukoreye amafaranga utemerewe kuyajyana mu kindi arakubeshya ahubwo ukurikiza Daki byumve neza ukurikiza amategeko agenga banki y'igihugu urimo n'urugero niba ufite konte muri Kenya kugira ngo uhereze n'urugero 20 y'amadolari hano hari amategeko abagomba gukurikizwa yashyizweho na banki nkuru y'icyo gihugu n'urugero ushobora kuba ufite banki konti burayi ushobora kohereza amafaranga menshi ari ugiye kurangura mu Rwanda ushobora kohereza amafaranga menshi ugiye kurangura nkunganiye ariko noneho hari amafaranga udashobora kohereza nyuma y'icyo gihugu wambukiranya yego atagiye gushopinga ibintu ushobora kugaruka muri icyo gihugu so ikindi kintu nakoze muri Congo Brazzaville niba wiguriye imodoka yawe ukaba uguzeyo n'isambu n'iki ibyo bintu bibyandikwa ku mazina yawe ikindi nakunze nuko abantu benshi abayobozi mu nzego zitandukanye hano mu gihugu nubwo ntigeze mbarondora ariko kubona inzego nyinshi zifitiye aba investors abashoramari umumaro muri iki gihugu ndetse no hanze yacyo ku banyarwanda ejo bundi nahoze nganira n'abantu ndimo mbabwira nti igihugu cyacu ni gitoya ariko cyagizwe kinini n'abanyarwanda bacyambukanye so n'ubundi bambukanye u Rwanda baratwara hanze u Rwanda riri rwaragutse mugani wawe warumaga ubundi se ahantu hatari u Rwanda hari iki hari umunyarwanda wese aba hari u Rwanda yego rero nashakaga kuvuga yuko abantu benshi cyane bafite icyo bavuze muri guverinoma y'u Rwanda bose bari hari bari bagiye kwakira uriya mperezida bigaragara neza yuko muri Congo Brazzaville hari ubuzima bw'abanyarwanda hanyuma hari indi nkuru rero rakiyanshimishije mu buryo bukomeye kubera ukuntu nkunda abarundi madamu wa perezida w'u Burundi ihambutse umupaka hari umupaka azana imodoka ngira ngo yashaka kugira ngo irebere u Rwanda bamubwiye araza ejo bundi muri ya nama yari imaze iminsi bera i Kigali ngira ngo ejo nibwo bayisoje byaranshimishije ntago rero gusa kuba First Lady w'u Burundi yaraje mu Rwanda noneho abonye amafoto meza ari kumwe na First Lady wacu bambaye kinyafurika kinyarwanda mu kinyarwanda no mu kinyarwanda ubwo ni kinyafurika rero wabonaga yuko ari byiza rwose wabonaga yuko abanyarwanda kuva n'icyo twari tubiganira cyagiye mu minsi ishize tugira tuti umutekano w'u Rwanda n'u Burundi ni ibintu byiza cyane kandi twese bitureba mu rwego rwo kugira ngo duhahirane u Rwanda Burundi n'ubundi twari dusanzwe turi umwe ntekeze ko nta kintu gishobora no kudutandukanya bwumvikana nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Burundi nyenecubahiro general neva ndayishimiye aganira na radio BBC nuva ari BBC atari ijwi rya Amerika aganiriye nande mu minsi ishize ni BBC ahubwo hari YouTube channel baganiriye nicyo kintu cyonyine namukundiye gikomeye aganiriye ni Simbi TV hari ya yaganiriye na channel y'i Burundi rwose ubwo ni Chita Magic urumva yaganiriye na Chita Magic y'i Burundi umva donc baganiriye yambaye bote yasuye ha butaka ubona nyine ari ingi birayi rwose uzi uko biriya bintu bituma umuturage arushaho kwiyumvamo umuyobozi nkuko tubona perezida w'u Rwanda yaganiriye n'itangazamakuru hari n'igihe nyakubahwa nuva ari mu mwaka wa 2008 nyakubahwa perezida wa repubulika yagaragaye yagiye kugirana ikiganiro n'itangazamakuru n'abaturage ariko noneho binyuze ku muyoboro wa Contact FM kuri radio bijya bibaho cyane rwose abaturage wabonye perezida w'u Burundi kumubona yicaye kuri YouTube channel arimo araganira umunyamakuru amubaza byirekuye cyane rwose narabibonye wangu ibyo narabinyibukije bimeze nka nyakubahwa perezida wa repubulika wa hariya hakurya mu gihugu gituranye ariko nyuma ya Uganda cyitwa Kenya uwanyweye icyayi hano hakurya mu Bugesera mu murenge wa Nyamata aricara rwose ngo icyayi ko numva nk'iki cyawe numva nkeneye imizi capati kwambwe ko inanga aba capati nziza Nyamirambo ni hebati hoya Nyamirambo ntago ari hano ariko yitwa Nyamata kuko yashatse no kujya mu marange ngira ngo kujya mu marange amasanya hoya yamujya nyinde ndetse tagiye natagiye mu marange ni gacyo tari bona ko ikiganiro cyasani ngo ndege yari musize ari akiri coding yego ubwo rero ariko ni ibintu byiza reka tugire tuti wenda buri butaha naza azajya kwa mukutari hari mu marange noneho tugire gutya tugire kuzaza Burundi naza ashobora kuzaza kwa Simbi TV ni dusoza iyi nkuru rero mbibutse yuko ku itariki ya 30 Kamena umwaka wa 2013 u Rwanda rwakwi statut y'ubuhunzi ku banyarwanda bahunze hagati y'igihe 1959 n'igihe 1998 muri Congo Brazzaville hanyuma bityo wari ukiri hanze y'igihugu yasabwe gushaka impapuro zimwemerera gutura cyangwa agataha nako bimeze
indege ya Sasungas. Wiyisirira za insobane. Eh siriro. Sirira ndege yinga za insobane. Kwabatije akantu ko kumanukiraho. Kariho ngo flight with Rwandair. Thank you. Raya kinakigenda. Thank you. Buri gihe cyose ugiyemo indege bayitiza kae. Thank you for Thank you for providing social distancing. Nikera nabashize mutwe bometseho muri COVID. No kuva muri gihugu giyemo nta mu president batatize. Ngira ngo ugetse indege ya president wa America niyo ngira ngo iza irwizanira. Bama bahungu ba masamba n'abakobwa ngaba nabo bateza amaboko bari kubakira. Bangwe ino ndebe n'abampinga nzima. Oya bari baba muri ntuzo. Bangwe ino ndebe n'ampinga nzima bo baba mu nyamibwa. Muri bo ninde twite. Ejo generali Alain Guillaume Bunyoni wabaye ministri w'intebe mu Burundi yaburanye ku ifungwa n'ifungurwa hanyuma ry'agateganyo nabwo mu rukiko rw'ikirenga rw'u Burundi abari bahari bahamya ko hari umutekano ku rwego rwo hejuru ku buryo abantu bakora akazi kamwe n'aka Afande Felix ntamworanye ngo hari hakubise huzuye rwose ngo ku buryo n'abantu bakora muri societe yitwa Ubuha ubuhubwo niki ubuha na ni urebye ni nka fair construction cyangwa se real contractors yabo cyangwa Marshall Real Estate ariko kitaduha umutahe nakintu ifite ibwira abanyarwanda ubwo kitari inyuma ya kamera nta kintu ifite ibwira abanyarwanda kita yara yari ya Marshall mu bibanza yarahivuze mu ndege baragenda ahubwo yamariye mu ndege ariko ikintu cyanshimishije barebye mu filime yazacu mu ndege yego that's a very good feedback for the good job yanere the father's portrait ni monda yikena uzikunze ngutinyatsage nkubona nkavuga nka se akiburiya baragenza ibyaha muri bamenya ndiribo waradusabiye ese turatu nubo wandika twarunduke Tuhe, muna watenye soka. Uri muna jenzi cha. Bada nuko na wae ribu, bamenya mana na mkubi surushi. Muni metero nga magana tano. Muni metero nga magana tano, uvuye kurunhoza kuruchi kurukichirenga Muburundi. Arija waita kujitega. Sende, hari modoka irimo umukobwa wa Bunyoni na waje gukurikira urubanza. Hanyuma n'abamenyesha makuru ntago babashije kurwitabira. Hanyuma rero General Bunyoni ashinzwa ibyaha byo guhungabanya General Bunyoni ashinjwa ibyaha byo guhungabanya umutekano w'igihugu guhungabanya ubutunzi bw'igihugu ashinjwa kandi inyungu z'akazi zidaciye mu mategeko ashinjwa kandi inyungu z'akazi zidaciye mu mategeko General Bunyoni ngo n'ukunyereza kunyuruza yakunyereza cya gihe waragiye waragiye Burayi buriya habaye akantu kagasaga twari kuganiraho kera ahantu hitwa harya ni mu Rutsiro yego mu Rutsiro habaye ibintu bikomeye cyane ku buryo hagaragaye niyo nkuru uyu munsi yongera atambuka ku gihe ukwezi already kurashize abayobozi bareguzwa inama njyanama basimburwa n'undi witwa Prosper. Wowe ntiwabimenye. Kubera iki? Wowe narabimenye na wari umutipe twa Ferdinand ajya kuganiriza meye. Ferdinand mwarakoranye? Meya mushya bamwita Prosper. Ibana. Ibintu rwose biradogera Murindwa Prosper rero Murindwa Prosper niwe wahise ushyirwaho ngo ayobora ako karere. Si we meya wa mbere ushyizweho na minisitiri w'intebe batabanje kuca muri njyanama. Ubwo nibyo ubwo nibyo ashobora ni we meya nabonye wasohotse kuri Europepa yego hanyuma rero bashaka kongera kumutora urumva ashobora kongerwa indi manda cyangwa hagatorwa inama njyanama nshya ari nayo izavaho n'abamwungirije hanyuma rero Murindwa yasanze Rutsiro imaze iminsi yibasiwe n'ibiza byahitanye ubuzima bw'abaturage hariya mu Rutsiro asangamo ibibazo birimo n'ibivugwaho kwirukanisha abo yasimbuye bijyanye n'imitangire y'impushya zo gucukura ibirombe by'imicanga ibijyanye n'iterambere ry'abaturage nk'amashanyarazi n'amazi bitarakwizwa hose ngo bagendere ku muvuduko igihugu cyacu cyifuza nuko Murindwa rero aha basanze ho rizo rimeze gutya ubu rero igihe kikaba cyongeye kugira gutya kiravuga kitereka tunyarukireyo nyuma y'ukwezi hanyuma hari ikindi kintu tutavuzeho mutababarire Perezida Sassou Nguesso yambitswe umudari
w'agaciro n'ikintu gikomeye cyane umudari w'icyubahiro witwa agaciro nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda mushimira umuhate we mu guharanira iterambere rya Afurika uyu mudari yawumwambikiye mu musangiro wabaye wo guha ikaze perezida Sassou Nguesso no kumushimira uburyo abanira neza u Rwanda perezida Kagame yavuze ko impamvu y'uru rugendo ari ugushimira ubushake buri hagati y'ibihugu mu gukorera hamwe bigamije kwiyubaka ndetse no kwishakamo ibisubizo hagati y'ibihugu byacu byombi mucyo Pascal uramwibuka yagiyeyo tugiye muri Brazzaville yagiyeyo rwose atega indege nta nubwo binahenze n'amadolari 700 amadolari 700 kuko umaze gukira cyane urumva muri Uruganda Skydrop Industries Limited mu Uruganda Skydrop Industries Limited aba ifaranga turabajeje atafaranga rirajeje yego nuko none se urashaka se ko tunyarukira ku nkomoko y'abakono inkomoko y'abakono wa mugani byaje gute byari ku itariki 9 urumva uko byatangiye ubundi ukuntu byagiye ubundi abakono si ikibazo ikibazo cyabaye iki ubundi ukuntu byagenze ku itariki 9 abakono bakoranye bakoranaho baragenda bahurira he harya Musanze bavuze ko ari mu Kinigi barangije rwose event warayirebye ariko banze iracyariho se banze arabaye listed ushaka gusanga baragize ubwoba bakavuga ati se iyi event abantu bakomeye babyiniyemo ikaba ikibazo nabonye nyakubahwa wahoze ari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu bwana docteur harya gatabazi docteur oya hako yarize si yari ni umwagoronome arafite naje sa mbere yatwaraga iriya moto yari itwara leadership urumva ukuntu byagenze noneho uko byatangiye musaza arizihirwa bisanzwe n'abandi bayobozi bari bahari gatabazi cyakoze ikinyamakuru cyitwa dore ko guhurira ikibeho n'icyo kintu nibuka neza mu moto muri arasenga uriya mugabo nubwo yagiye kubyinira mu bakono arasenga abonye abantu bamunenga kabisa icyo gihe warabikurikiye narabikurikiye noneho ubwo baba baratora batora nuza umutware batora umutware witwa Kazoza Rushago rwose umugabo ubona kubaza ikita rwose kabisa niyitegeka ariko afitemo n'utuvi kubaza niyitegeka na kita dufitemo afitemo n'akantu k'intuza k'amasoso k'ubukire n'akantu k'amasososo ariko ngo ni umunyabiceri nicyo numvanye tewe w'ukwezi avuga ati uyu muntu ni umu atewe nakunda byacitse yavuze ati uyu muntu ewana umuseke rero wagize gutya wandika inkuru ndende koko warayibonye yego ngwe se abayobozi bakomeye babyiniye mu bakono bari umutware w'abagogwe b'abakono ubu bari abayobozi rero bakuru no mu nzego zitandukanye bitabiriye ibirori by'iyimikwa ry'umutware uwabiyita abagogwe b'abakono mu Kinigi kuri ubu ntibari kugaragara mu mirimo yabo nyuma y'uko batumijwe ngo bitabe i Kigali mu cyumweru gishize iyi nkuru yanditse ku itariki ya kangahe ya 19 uyu munsi turi ku itariki ya 22 na kangahe na kabiri ya 22 nyakanga ndimo ndareba ifoto ya bwana umutware umutware w'abakono uwiteka bigufashemo Kazoza Rushago Juste nguyu musaza rwose nawe urashaka kumureba se nguyu imana ibigufashemo rwose bamuragize imana y'u Rwanda nikada urabire ni gutyo bavugaga urumva mu muco nyarwanda bajya ariko hari harimo n'abantu bajya kumuragiza imana ya Isirayeli dusaba imana ngo mwarabonanye ariko inde Isirayeli mu bavuga rero ko bitabiriye ibirori byamaganiwe kure n'umuryango RPF Inkotanyi uvuga ko iki gikorwa kidatanga urugero rwiza mu kwimakaza ubumwe n'ubufatanye bw'abanyarwanda bose barimo vice perezida wa sena honorable Nyirasafari Esperance ibyo birori rero byo kuwa 9 nyakanga 2026 2023 nako byagaragayemo kandi umukozi wa RAB station ya Musanze ubwo ni uwuhe umuyobozi wabazwe RAB yego wa Musanze ugusaba babazwe RAB mu turere umukozi RAB RAB ni babandi bo mu buhinzi ari umuyobozi wa RAB izari
muri divizio runaka twaje tumumenye station ya Musanze umuyobozi w'ikigo gishinzwe impapuro mpamo z'ubutaka mu majyaruguru n'umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe imari ubukungu n'iterambere Andrew Rucyahana mpuwe Andrew Rucyahana banza ari umuhungu wa Bishop nuwahoze ari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu docteur Ntaririho kuko nibyo ntaye Gatabazi Jean Marie Vianney bwana Gatabazi Jean Marie Vianney Kazoza rero shago Juste niwe wahawe inkoni y'ubushumba ubirori byitabire n'abantu benshi b'imbere mu gihugu n'abakurikiranye umuhango mu buryo bw'ikoranabuhanga views zarabonetse koko usibye bahamagajwe mu mpera z'icyumweru gishize hahamagajwe kandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Musanze bwana Kanayoge Alex abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge itatu n'abasirikare bane bafite ipeti rya koronera bari igende bari bahari rwose bakorera mu gice ibyo birori byabereyemo bose bakaba kandi ngo bataragaruka mu kazi Tewe nyamara tewe yarabivuze tewe ukwezi ndamurora yaravuze ati amakuru mfite ariko adafitiye gihamye ijana ku ijana nuko bafunzwe ntuzo kimwe yarabitangaje niko kitavuze se wasanga baba babeshye oya abo nta abanyamakuru uri muranyomoza ushingira ku kira kimurekeza nuko bafungiye mu hegereza se bafungiye mu hegereza oya umuntu abatarajya muri gereza abagikurikiranweho Oya, ashaka kuba ari muri kashasha, kwa ari mu rugo. Oya, yetewe na waswa kimu n'umukabizere. Oya, oya. Ehubwo bukangura mba gukoze nibubi. Ngaho duhe amakuru. Ese gereza bafungiye muri yeze. Cyane kuva bivuga. Erega nibyo bavuze mu itohoza bakoze. Amakuru adafite gihamya. Ndoko nta facts yazanga kwereka kugira ngo do ngize. Nise fande rwivanga bamuhe inka niwe ruhari. Oya ntabwo nari impari. Ntariko video arayibonye. Video narayibonye. Andrew Mwenda avuga ati na Fande Ronald they also give you the cow. Iyo niwe wabibonye. Yego. Ibyo ngibyo byo byarabaye ku mugaragaro. Rero ndagira ngo mbimenyeshe ko abanze ubwira abayobozi bari. Abo bayobozi? Yego. Nasinyira safari niwe mubonye. Honorable Nyira Safari niwe mubonye. Ariko ngo ntago baragaruka mu kazi. Uravuga se ko afite ubudahangarwa? Eh, mu itegeko rimu ubudahangarwa. Ubundi se nari impari ko nabikurikiye live. Urambaza nari impari ahubwo reka nkwibutse ko hiyongereyeho abaherwe ni bandi se tubakoze live streaming batwara ka kantu kacu gakora live streaming ameze nk'akaza buriya baragatwaye kwa Rushago gatwaye kwa Kazoza ka kantu kacu gakora live streaming rwego dasigaye bavuka cyane bashobora baramwizera ngo bati mu rukora live streaming ntuza ariko arabifite we ajya yikora za buriya gacumetse rwose ubanza Hanze rwose wenda ntago ari by'abakono atambutse zawe nshya atambutse by'abarokore ngaho tubwira ngo abandi bantu biyongereye za faranga biyongereye urumva hiyongeraho n'abaherwe Kazoza Rushago wimitswe n'umunyemari tuzi muri mu kipe y'Imana Paul Muvunyi nyiri hoteli yabakiriye ubwo ni iyihe ikomereza tayikorera publicity nuko hanyuma rero kuwa kabiri tariki ya 18 nyakanga umwaka wa 2023 ibyo bintu twese twarabibonye imihango itambuka turihitira turavuga ngo dutangira gucara cara niba barabahaye nk'ijana ibyo bintu byaba ari byo mu ijoro rwose ntitwabyitaho tukaye ngo ni ibintu biraho ngo bisanzwe utu video cyo kora tugacara cara amarinka koherezwa ati nyamara abakono ni abantu bo kwigirwaho ibintu byinshi byo mu ijoro akono rwose ibintu bibavira turavuga tuti ni bisanzwe noneho ku tariki ya 18 nyakanga uyu mwaka nibwo umuryango wa RPF Inkotanyi wasohoye itangazo uvuga ko imitekerereze imigirire n'imyitwarire nk'iyo bigomba guhinduka abanyamuryango babigizemo uruhare bakazahanwa uzi icyo nabonye gikomeye muri iri tangazo Lucky RPF Inkotanyi uzi neza ko intego ikomeye bafite kuruta ikindi cyose ubumwe bw'abanyarwanda yego rero kuba abantu barakoze ikintu nka kiriya bakimika umuntu witwa umutware entre guillemets witwa umutware kubera yuko nta butware dufite mu Rwanda uhita ubona ko abantu batangiye kugenda bacikamo ibice ariko ikintu ngira ngo cyateye RPF ikibazo gukora itangazo bagahita bakora itangazo kugira ngo abanyamuryango ba RPF cyangwa niyo cyaka rifite abayoboke benshi hano mu Rwanda abanyamuryango yego abanyamuryango bongere batekereze neza ku ntego bafite kubumbatira ubumwe yego kuko banasabye yuko abanyarwanda bakwiye kwitandukanya n'ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gutandukanya ubumwe bw'abanyarwanda urumva rero ko ibintu by'abakono nibwo twatangiye cya bintu nyamara nibwo twatangiye gutekereza naravuga atari ko se bakita babakono nibakora cooperative yabo sibyo basabe babakono babanyiginya bagakora iyabo nabagatanazi gatanazi burya ngo nawe numuha
nanjye w'umubingwa nanjye nkakora yanjye bizagenda gute na oya oya yaruketa naho ngahuganiriye nabe ntabwo ubwoko ntago babaho urumva buri muntu bantu bose bakagenda bajye cyo gihe ntaza ba competition ntaza ba gukunda nyine batangira ntago twatajye ntago twaba tugikorera hamwe no mu myanya y'ubutegetsi ugasanga aravata aba nabakono aba nabaki aba nabaki eh buriya ni umukono uriya no nuwo kwa rushago kandi sibyo ntago bikwiye eh ugasanga nabakora subscribe barajye kwandi aragenda bavuga bati twese turasa subscribing ama bakono gusa kandi byaba ari bice ibazo nko kwisimbi bavuza bati batari abakono ntago bibi ariko ngo habaye ubusabane buhambaye cyane ngicyo kunywa kinywa gisafi cyane abantu ngo banywe sentinelo banywa nobilis gutagira uruganda rurakama neza neze uruganda rurakama rwa sky drop itugarutse ku bumwe bw'abanyarwanda abantu bano bifate on a serious note kuba abantu bakore venoma nkiriya ugomba gutushyiraho question mark yego warayigize oya nanjye nahise mbyibazaho nyuma kuko bigitangira nkibibona ntabwo nahise mbi yego niko twese twatumeze ariko ngiye kubona mbona nasohotse video noneho bakenyeye umusaza ubona ko umusaza wambaye ikote na karuvati umusaza na karuvati waramubonye ahamiriza wayoboye akarere ka Musanze igihe kinini yewe amajyaruguru hamwe amajyaruguru hari ubukwe nigeze kuyobora sinzi ukuntu bwacitse kita yari ahari rwose tumuha n'umwanya rwose yimakaza umuco w'umwe n'amahoro amashyingo kacikaci ariko urabona ko iri yatangaza kuba ryarasohoye byari ngombwa byari ngombwa rwose yego cyane cyane kubera yuko icyaducamo ibice cyo kiragatabo yego iziriya nka ijana zo urazivuga he kizatanzwe ntabwo mbizi kuko ntabwo wa mugani bayimakire izo nta ijana wundi nazishyira he mugani bayimakire ako nibyo mwijuru oya kugabirwa inka si ikibazo intego y'ibyo bintu ni iyi ikindi kintu itangazo ryasohotse ku itariki ya 18 ibirori byarabaye ku itariki ya 9 nanone nsanga harabaye mu bushishozi buhamye babaye mu bushishozi abaye mu bushishozi habaye inama byanze bikunze irenze imwe noneho habaho n'iperereza ryimbitse ryo kureba ngo ese koko ibi bintu biri against n'ubumwe bw'abanyarwanda sibyo yego so niko natekereje ndavuga ni ibi bintu koko birumvikana ko bishobora kuba bitahubukiwe kandi umuntu wese yashyiramo logika akavuga ati ibintu nibyo nihongera hakabaho kuvuga ngo abangaba kandi ko n'abanyarwanda babyumva kimwe na RPF aba baturutse ibunaka kuko nuvuga ngo abanyiginya tugiye gutora umutware oya ibyo nibyo oya ibyo nibyo oya ngiye tuve no kwibyo ubwami haramutsongiye kuzaho ibintu byari byo nizimare nepotism igihugu n'umuntu cyaba gisubira kigiye gutangira nibyo ari byo mwitangwa ry'amasoko usanga twebwe abanyagitarama twahaye abanyagitarama ikene wa ikene wa ugasanga tonesha ugasanga ndimo nashaka ibyo bita nepotism nepotism ikene wabo urumva ukumva ndahaba akazi gusa abantu babugaragara cyangwa bigatagara bigatagara kwangwa ino ndebe urumva noneho shaka tagara shaka kirombe cyane cy'amatafari urumva ngo twikishaga inkwi shana twikishije imwe yaragutabaraze nca nka miliyoni 112 zirahaba se umva banca amafaranga y'ibi banca amafaranga y'ivu banca amafaranga yo guhungabanya ikirere banca na ya buje nuko rero icyo tubona agataho ngaho na gatabazi kwari tuvuze kuri regions z'ubuyobozi yasabye imbabazi yasabye imbabazi kandi avuga ko mu byo nabonye mu muri message bashobora kuba barakebu nange narena namukeneye umwaka utaha none agashobora kuzagira kongera kajya guhamiriza koko mu bintu by'abakono ugiye kujya guhamiriza abanyarwanda hamiriza ariko asemye bavuga ati uriya mudiho mufate nkaho rwose atari uwanjye mufate yuko ari nk'abangu ino ndebe bagiye mu bukwe barahamiriza birarangira turakubonye ntutubonye ujya mu bakono kandi ati uri w'ibyumba oya oya dokse icyo kibazo ari muri RPF sibyo ubona namubonaga muri campaign ko yabaga ari mu bantu b'imbere bari kubyina abantu cyagihe waragiye iburayi cyagihe waragiye iburayi eh hajya kujya iburayi kwa gisangiye kutuzwa ibyere deference waragiye iburayi umugabo witwa Habineza docteur nubwo mba nkavuze kugira ntaza kwibagirwa yatabarije abantu bazengurutse ruriya ruganda rwa sima rwa simerwa yarabatabarije rwose hahise habaho hatorwanya na task force yo gukurikirana uburyo abantu bakwiye kwimurwa kubera biriya byuka bihumanya biva mu nganda karagaciyemo icyo ngicyo ni sawa cyane urumva nkagatabaza umunyamuryango wa RPF inkotanyi uri no mu bantu bo hejuru ntiyakagombye kwanatangira afite ajesa icyo nabonye abantu bamunengera ni uko atakagombye kuba ari we wagaragaye mu b'imbere bari muri kiriya gikorwa nagerega habayeho ubushishozi ntabwo mbere habayeho ubushishozi abantu bose bumvaga ntari yaje none se rakutekereza ko bakuteguriye event bibeshye cyangwa wari wabitekerejeho neza none se ugira ngo iyo oya ntabwo wayiteguye mu ibanga none se wayitegura mu ibanga streaming ikajya hanze
sabe ko ari umukono ko atari. Sabe ntaga ari umukono rakubeshye. Umukono agende umunyiginya. Sabe ni umunyiginya nawe. Umva rake. Sabe ni umuhindiro. Rake. Umunyiginya w'umuhindiro. Rake turetse brage. Brage aside. Mu byukuri kuba umuntu ari umwe mu bantu bakomeye muri RPF. Kuko burya iyo uri umunyamuryango wa RPF kaburi kurugaruga minister cyangwa ukaba n'umudepute ngira ngo ni icyaka riba ryagutanze mu kandi kandi noneho ukabuze intego ya RPF kumubona mu bantu b'imbere mu bikorwa runaka bihabanye ihabanye n'umurongo igihugu kirimo abanyarwanda barakunenga barakunenga oya buriya bamubonye urubaga mu menyo ariko ntago babivuze ko birangiye mushize ntitwavuga ngo uko mugaba guye ngo siko itwara nabi nuvuga ngo byange bikunde buriya yabaye mistake ni bibaho yakoze amakosa kandi nawe yasabiye yasabiye imbabazi ahubwo sinzi niba abanyarwanda mwamuhaye imbabazira katubaze wenda abo igatagara urumva ariko yanditse yamaze kuzihabwa ntabwo yari gusaba yanditse ashimira imbabazi yahawe n'umukuru w'igihugu niba ataramubeshyeje kuko ntabwo ko birashoboka none se ko tuvuga ko yazihawe kandi akavuga ko ari perezida wazimuhaye bari abantu ntabwo bamenye yuko ibyo barimo bihabanye neza bihabanye n'umurongo igihugu kirimo yego ahubwo abantu njye ikintu natinye ni abacurabwenge bicaye hasi batekereza ku ngaruka z'ibi bintu mu gihe buri groupe yose yagenda itora umutware wayo byange bikunda hashobora kubamo ikintu cya competition haba muri business no mu butegetsi oya no mu bumwe bw'abanyarwanda oya nibyo uyu bumwe bwo ni ngombwa twese tuzagira mu bumwe ikintu icyo ari cyo cyose kimutarukanya na mugenzi we icyo navuga hanyuma rake tugikomeza kujya gukinya kadiho nabonye na muheto nawe hari aka video ke nawe abyina bitandukanye ariko abyinaga zo muri Ethiopia ugiye bitandukanye zo kwa Meresize nawe bitandukanye nibyagata byagatabaza baramwambara ngo yanyweye nobilis baramubeshye baramwambara nobilis uretse ko sentire rero yasoma kuko harimo ubuki nta kibazo kuko harimo ubuki misi muheto nabonye ahita abyamagana nta nubwo na muheto ntabwo anywa inzoga ntabwo anywa inzoga buriya muheto turasenga murasenga kwa potre minyone nibyo ntabwo anywa inzoga muheto nakwenda kwa minyone hari igihe bategura burushete aho hanze wasohoka ugatamira uko ukajya gusenga ngo ushobora no gusenga n'inzara ugataho umeze neza kintu nabonye muri wa mubeshye bya ibirori bya wa mu minsi w'inshuti yawe harya ngo yitwa se bihogo mari merci oya yitwa kaze neza kaze neza kaze neza se bihogo mari merci nawe se nuko se bihogo ya center ni wo muryango wa se bihogo eh hari n'umuse bihogo nawe wagize wa se bihogo manzi nde harya manzi ni wa manzi wa graduatinze se bihogo manzi wa police inshuti ya cita umufotografe police yitwa se bihogo kola Collins nibyo anyway nkawe ukina uri muri busa kandi nyine ndo muri bugemba ndo mwejo ako bamenye amara mukubisa urushya hari ese rake nibizarangira ubaye mu yigenza cyaha cyangwa umwavoka oya mu myaka yange yarangiye mu myaka 40 se kintu aho kitavuze ko ngo umuntu urengeje imyaka yawe ngo kumugira inama bidashoboka urumva defo yakita nawe agiye na se byavuga yuko nanjye naba na kugira ngo abantu bakwambura ibiraka naba naratowe kugira ngo bakwambure ibiraka narimitswe nanjye kugira ngo bakwambure ibiraka kandi azi yuko ubundi mubaye mse hano ndabanza agakurikiraho cyete oya makosa amasura yagiye amurikari muri Mozambique hari ibirori bibera ariko hi dufite abanyarwanda dufite nabandi barenga 300 bari muri ntuza muri Brazzaville ubwo mse wa mbere ngiyewe eh agakurikiraho kitatu mushyiremo oya eh shyireho umukiza oya ahubwo twashyiramo Mustafa Kido eh Kido eh nuwa kabiri Kidomora kadushyiraho Mustafa Kido dushyiraho Kido ntacyo urumva ziyo Mustafa Kido ariko nabwo tumushyizemo kubera kare akabari ka wakanda ko ushaka kujyayo inyota imeze nabi nibura akakurabira akajya ku mwanya wa kabiri kita ko ntagenda afite gura kita se bana nakina yabwira abanyarwanda hakuzi ko muri diaspora nta muye musinzi rake wakwigiriye kwa mugano wajya muri ariko ndo mu diaspora oya sase zira viza shashaka kuzibona udafite subscribers seri buriya viza udafite abasinzi no mu diaspora udafite abasubscribers bangana nk'abawe kugira ngo wapfa kubona viza eh ari sudi twaranavuganye arambwira ngo nzitabire nta kibazo mu 2025 niho naguze itike 2025 ntago ari isi arya litari cy'eshanu eh nakwine naramuguriye 2025 tuzaba turi kumwe ahubwo kwine wese kubera ko masamba ejo bundi nzazana kwambitsa umupira mu byo kwinakora eh kwinakora ibintu by'imyenda dufitanye n'ikiganiro tuzakora na kwangwe none ushaka akagushyiraho amafoto akagushyiraho utuntu tw'imyenda kandi bya bintu bya original byiza niwe ubikorera isi akora na embroidery hano kandikaho niba ari imyenda y'umuryango shyiraho
umufite nk'uto ufite nk'amatora wenda muri butore umufite nko kwimika umutware akora imyenda anyway queen akora imyenda igitandukanye ushobora kukudodera uniform akakwandikiraho ashyiraho logo kandi abikora ibintu byiza kandi bya bintu byiza pe ibintu byiza rwose nuko rero miss muheto yarabihakanye aravuga ati giye kuva nabira sindanga kuri nobilis ati iyo nzoga ntashwe ati sindanga rwose ariko nabonye makire ati gusinda siwane bene ziriya nkiziriya ziriya nkizishyire nizindi mvuze nizina nahaguruka nkagenda nkagwa muri pc oya nizindi mvuze kuko sentinelo ni ya mbere ikoze mu buki mu Rwanda nzira nenge butangwa mu nzoga zimwe na zimwe ntago mvuga izawe inzoga zijya kumera azana neza mu ijoro nese yego urumva rero tugomba gushishoza nanye mbere yuko oya ni inzoga zose nuko ruko imana niyo reka tunazivuga maze nubwo wanywa primus zino kitanywa na za mitsingi ukanywa nyinshi rwose bikugiraho ingaruka inzoga nyinshi oya gusinda siwane ariko giye bira iriya ntuza bagomba kuduhikira ka rwose oya bari kubibari kugira abantu bakoresha abantu batabinzi oya si ngombwa ko bari kuduha amafaranga abantu n'ibyo gukoresha abantu ba hano hakurya kwa kambanda no hariya kuntuza ku sonatibe muri ministere ntago aribyo bari gufata abantu banywa inzoga bigufata giyewe na ntuza ikiraka ntago yaragikwiriye ubura nka Brian yo mu hakari yakazi nka Brian akabwira ati ngiyewe nubwo nkwica nanjye ntago ujya nzimwa ntukarenze rimwe nari nawe njye nzimwa turaje mwumva vuba ako twari kwamamaza rwose akubura minista ko zakubwira ngo tunywe rese kandi ntago nkwica inzoga niyo mpamvu minista ntanywa inzoga utuma twishima nanywa inzoga nawe ntago nkwica digidige nawe ntabwo ayinywa digidige se kunywa mu rugero ari zitu bintu wabizira ako nokunywa mu rugero ya digidige digidige re proud yicupa nka digidigi anywa mu rugero nkazakonyagi ntago yarenza amacupa bibiri binini ahubwo uwo ntizeye ni wa mutipe wa pink a pink wo muri RBA washaka kuba hari uburyo gitego ni ukumva gitego ni ukumva ntago yarenza nayo ikazi aranywa cyane nawe adigidigi ntago ashobora kurenza ibicupa bibiri bya konyagi binini urumva so mu by'ukuri batwambuye ikiraka buriya bazongera babitekereza muri kampeni raki reka dusoze ngushimire ko wabambaye neza nta yindi nkuru se oya inkuru ni nyinshi cyane ahubwo mujye ku Isimbi TV bajye ku Isimbi TV barebe none wabugize raki waretse nkagushimira reka yego nibyo reka dushimire cyane Mpore Fashion Design kubera yuko bakora imyenda myiza cyane nshimire umuntu wakoze isaha kuko ni nziza isaha nayihawe n'umugabo w'inshuti yanjye twari duhuye arambwira ati nakubonye ku Isimbi TV namuguzeho ishati oya ni umugabo ukorera ahangaha urabona kwa Mutsindashyaka hano mu gisementi rwose irya nzi ikurikiraho ikorera mu Rwanda Reveni ugikata gutya ni inzu y'amasaha gusa akora imyenda ya made in Rwanda yampaye ishati aguha n'isaha ndayigura hano arambwira ati reka nguhe isaha bijyanye arayima fufurete igenda irahenze nzakugurira indi uzangure ako nta muntu wakuntumyeho i Burayi ndenza uretse abantu bafite ndenza ko uzwi nari mwiza namubonye afite imvi ni mwiza kandi arankunda shazi kuganira neza pe afite ikirundi kiri pure amaze imyaka 50 na oya buriya abantu bibwa imyaka 50 hanze y'u Burundi abantu bibwami niko tumera nta mushiha tugira nuko mureke wakoze cyane nyagasana mure tanga nimero ya Mpore nanone Mpore se sinabivuze ko ari 0782 hari abantu ba skipping buriya bakagera none se bategereje ko tubabwira nimero cyane hanyuma wanyemereye nkavuga kuri sky drop gatoya ariko niba bidahabanye no gusinda siwane nuko ko ari gusinda atari wane warese gutanga nimero ya Mpore twanywa mu rugero kuko uruganda sky drop ubu ngubu noneho rwatanze amahirwe baravuga bati twebwe icyo tugomba gukora none reka tubahe amahirwe muduhagarariraho mu turere muze murangure sentinel mukeneye kuba ambasada w'abakonsomateri ba Nobilis niba unywa Nobilis ukaba unywa sentinel ukaba ushaka kuyicuruza nubwo waba utanayinywa bayo ushaka kurangura hanyuma ukaza tuvuge niba ari mu Ruhango kuva mu Ruhango nta wundi muntu ugomba kuhakandagira ni igihe yigenye nuza gicuruza sentinel Nobilis niba tuvuge ari mu karere ka Nyanza ukavuga uti igihe station ndayishyira igatagara urumva harya bari muri Nyanza bari mu karere ka Nyanza urumva Nyanza ubwo uraduhagararira ihuye n'ahandi hose ukavuga uti ngenda nshaka guhagararira uruganda rwa Skydrop turabategereje kujya muduhagararire mu ntara zigiye zitandukanye inimero z'uruganda ni 0788 31 hanyuma 98 83 ugahagararira uruganda Skydrop Industries Limited rukorera hano mu Bugesera mu Karumuna mu ryoherwe rero na Sentinel ikoze mu buki ndetse na Nobilis guta jine wakoze cyane wakoze cyane Imana ikugirire neza ugire amahoro n'amahirwe
utatuzakwimika nawe oya akoze cyane kiretse ni munyindika muri ya yindi y'ubuki.